Iyo bitse nk'imbuto byanyagiwe biragora. No yibonye byanyagiwe rero ubishyira ku isoko bakabigura bira bitoya abaturage bahata bakabihata bakabiteka. Cyane nko kwanika ku misozi nabyo bituma umusaruro utakara cyane. Byanze bikunze ntago byajya munsi y'ibiro 20 ushobora kwangira. Cyo twishimiye ubu bwanikiro buzatwanikira neza nta ruhumbu tuzagira. Abaguzi bacu bazaza noneho bizanye tutajya kubashaka ngo baturushya.